mutoya rero ndumva kumwirukana ngo agende ndumva ngiye bitashoboka sinzi nawe ikintu mwabivugaho ahangaha amasuzugurirwa umuntu w'umugabo wihaye naho ntuye baranyubaha aranyubaha ntabwo nasuzugurirwa ahangaha rwose reka nkinge twigendeye n'ubundi umuntu ahari ubuzima burakomeza cyenda sinahibagirwa ariko ahangaha amasuzugurirwa umuntu w'umugabo wihaye naho ntuye baranyubaha aranyubaha ntabwo nasuzugurirwa ahangaha rwose reka nkinge twigendeye n'ubundi umuntu ahari ubuzima burakomeza cyenda sinahibagirwa ariko aha Albert rero bashiki bawe bambanyubaha urabona ko babyanze nubwo kandi bafite ukuri ikibazo mfite ni umugore wanjye kabisa buriya ntaguciye mu ijambo nta kintu kibabaje nk'uko buriya mugore twabanye bitunguranye nk'uko nabikubwiye kandi mu by'ukuri ntako ntagize pe bashiki banjye mbitaho byose urabizi nageze nubwo numva nakwiba nubwo bitari gushoboka hari igihe cyageze mbura amafaranga ndavuga nti mbonye naho niba nakwitanga nkiba nkabikora mbizi ariko uriya mushiki wanjye akiga karangiza rero umuntu ni umuntu nubwo ari abana ariko baratekereza ntakundi nabigenze ntaguciye mu ijambo ko nubwo uriya murumuna wawe wamufashije ukamwishyurira amashuri n'amafaranga akagushiraho none se uriya urabona uzabana mu nzu imwe n'abashiki bawe n'umugore n'umwana kandi uretse kuriya mushiki wawe umwe yashatse none se abandi babiri nihagira ubyarira mu rugo bizagenda gute nawe icyo kintu kinsubiza aho niho nibeshyeye ariko kwibeshya kwanjye urumva hamwe kiriya abasore urumva ntahabagaho sinavuga ngo bose barashurashuraga ariko uwabaga agize ikosa nka ririya akora akabona ko yateye umukobwa w'abandi nda ntabwo wareba kuri ibyo ngo wenda ugiye kumujyana iwanyu cyangwa ugiye kugira uti njye nakoreye imbere kugira ngo ntakoze umwana w'abandi isoni kandi n'ubundi ubuzima yarimo mu cyaro iwabo bwari bubi pe ndavuga ni njye ntabwo najya gufata umwana wanjye ngo akurire mu cyaro papa yarasize imitungo biriya byose nari mbyiteze ntabwo nari nzi ko bariya bashiki banjye bazangaraguza agatuku nguko hari n'ubundi nkurikije uburyo banyubahaga nka musaza wabo ntabwo nari natekereza ko ibi bizaba gusa nyine ni uko ubwenge buza ubujiji bwatambutse iyo nza gutekereza ubutoya bwa pariseri ya papa natekereza ko nta n'inzu wenda yasize ku ruhande ngo mvuge ngo nzabamura nix ariko nanone hari ahantu nkugarukira buriya ririya tegeko ryo ko mugomba kugabana mukaringaniza kuko umuntu wavutse hejuru ya 2002 aho ngaho rwose nawe ndumva mwagabana mukaringaniza nabo si bariya nabo bafite uburenganzira ku mutungo w'iwabo njyewe imbogamizi mfite kugeza ubu ni uko nta mutekano bari gutanga byibura ngo menye ngo icyo gihe kizagera tugabane nubwo wenda nari nihagazeho ariko hari ikintu wambwiye nsanga ari cyo icyo kugabana cyo nanjye ntabwo nabafata ngo ndabata hanze ariko ikibazo gihari ni uko aribo bashaka kunta hanze byibura nagiye nyine da hakaboneka amakimbirane ntakagombye kubahunga none se ubungubu nabahunga njye he niba nakagombye kugenda njye nyine nafata umugore n'umwana tibiri ngo ndetse najya kwa masengi najya cyangwa uguse kwa batadeyo nabigenza uzi ko nta handi hantu papa yadusize usibye hari nta nyogokuru mfite byibura ngo nagenda njye kubana nawe
ariko nawe sinzi niba nabana nawe n'umugore icyo rero sinzi niba nawe wampana kandi uziko papa ntago yavugirwagamo nubwo ndi kwemera ko nge navugirwamo ariko nuko nyina ari hita zigenda zicisha abantu bugufi subwo yaba ari nko kubwa ba papa kugira ngo byari byashoboka batuhaga amateka k'abakobwa birirwaga bakubitirwa iwabo nk'inka karuka ari iby'ubu ngubu umuntu abavuga ati wenda umuntu wese ni uw'agaciro Albert rero tukabyumva inama Albert tuza ushake gutuzaho natuza ushake ko rumvikana na bashiki babo hari none ikindi nge nasi wenda nakubwira ariko si ubundi ubu bwabo ku giti cyabo mu myumvire bumvaga bakubwira ko iki intego ni iyi intego bafite mu nzu kwa papa intego bafite ni uko we batagushaka n'umugore n'umwana kuko nta bwo bigeze bibabwira we nuko batapfa kubyerura nuko batapfa kubyerura nge bashobora kuba bavuga ngo ntibancaka ariko umugore aramutse agiye banyemera kuko intego yahagaragaye pe ibyo natangiye kubona ntabwo bashaka kuriya mugore nagerageje kubumvisha kuriya mwana ari uwanjye ariko kariya gato tujuru usanga ari gucengera kakabaza uriya mugore umwana yavutse ryari afite ameza angahe ibyo byose umugore nagera mu rugo nabo nakumva uko abimbwiye ntabwo ikibazo ari nanjye pe ahubwo ikibazo ni umugore wanjye n'umwana bafite impungenge ku mitungo kandi kubera kutigeza imitungo se kandi aribyo nahoze mvuga ni hehe wigeze kubona umukobwa mu byukuri ajya guhagarara ku mitungo ya se afite musaza we bavuganye niyo baba n'abakobwa batanu wantegetse narabikoze ariko nyine ndabona nta kintu ngeraho kandi uriya mukobwa witwa Betty nyine mushiki w'umugabo akabije kungirira nabi rwose ntabwo bashaka kumba muri ra rugo murebe icyo mumfasha ababyeyi ibyo mumbwira byose ndabikora ariko mbona nta kigenda kibazo afite ni ikihe kuko byakunaniye gufata ibyo mwana umwana nagiye kubikora kwa kundi ngo ntere icyuma mu ndobo sinzi ukuntu byagenze mbese nikubita hasi uriya mugabo ndabona afite imbaraga nyinshi reka mbaze ababyeyi reka mbaze ababyeyi urumva kandi nabaragiye ubwoba uriya mugore afite abamurinzi benshi nabanza azanye ibyo kwa mutumye nayo mikino nayihoreye nyine babyeyi gusa nzamuzana umutwe w'impene wawubona I'm not going to be able to do it. Nagire vuba ubirunga nagire zani byo kwa mutumye amaze ako kana kagahungu nakakaze kandi nagire ubwoba kuko imbaraga nyine akoresha turazirenze ndakongera imbaraga uzahumisha zahita wuma akira imbaraga kankongera imbaraga dore kano gati kano gati kakire ugenda ukamenjagire munsi y'igitanda cy'abariya abakobwa aka nako uzajya ugashyira mu mazi ugiye koga dore imbaraga kira imbaraga nakoze babyeyi noneho ubwo nzazana cyose ugomba kuzana cyose nyamara nongere murebere urumve ugomba kumuzana vuba bwangu yego babyeyi
nukufuka nguwa nzaje korawano nguwa imbaraga zogu humishu mburimuwa wesu shazo kwa huma uza yoramburu kubuka gulichia nona haza hita huma urakoze babi nga ubanzo tangituru jibabdi Kirungau sesana untuk kerungi kemobilum. Apa dia nak? Barah kangituru, nak kau pasimbi. Ongera.